Man, uri idage bro, uri idage. Si ubwo njyewe? Kandi Oya, nkubwize ukuri se. Noneho umbwira ukuntu umuntu ungana nkawe ufite ubwenge, sibyo, ufata Akagira inzira n'ikintu ukurira apfana nawe. igipangu ugasimbuka, noneho man, ujye kuryamana na gapasi, man. Ndamukunda. Ariko se chéri, nk'ibi bintu muba mwashyize mu nzira, reba ibikombe, ibisahane byose mwabyandagaje mu nzira. Nawe ibyo uzi ni ugusakuza gusa ngo kwa muganga, kwa muganga. Ariko ibiba muri uru rugo ni ibiki? Ndamukunda. Uririza ibiki? Uzi ko ntarinzi ko ari wowe? Ntabwo nari mbizi ko ari wowe. Ari uriza aka kageni. Ceceka, ceceka. Ikinamico Ndamukunda muyikurikira buri wa gatanu saa 12 z'umugoroba ku rubuga rwacu rwa YouTube, channel yitwa Yep TV Rwanda.